Amazina ni Didier, ndi umubwiriza butumwa bwiza, ikindi nkaba umuvuga butumwa. Kubera ko umubwiriza butumwa n'umuvuga butumwa ni abantu batandukanye, umubwiriza butumwa abwiriza ubutumwa nyine bwatambutse cyangwa bwari buhari cyangwa n'ubw'abandi yabubwiriza, ariko umuvuga butumwa akunda guhabwa ubutumwa by'umwihariko, hari abatumweho akavuga ubutumwa yahawe, agenda ari nk'intumwa cyangwa ari nk'umuhanuzi cyangwa ari mu bundi buryo ari intumwa, hari undi agendeyeyo. Rero ndashima Imana kwangira icyizere ikampindura umuvuga butumwa buvuye ku Mana, kuko mba natumwe nayo, ntago mba nitumye ubwanjye. Amucyumve neza, n'Imana iba yantumye. Ubushize 2023 hari tariki 19 igihe mperuka i Kigali mu Rwanda mba Uganda Kampala, ndatambukije ubutumwa bwa 2024 ubuhanuzi. Imana imbwira ko izanyeganyeza uyu mwaka 2024 ikitwa umuzabibu ariryo torero, hanyuma amashami yose avuga yuko ari mu muzabibu kandi ari ku muzabibu ariwe Kristo, azacika bitewe n'umuyaga Imana izohereza, ugatuma abantu bananirwa kwifata ubwabo bakiyanika. Uri kuri kamera kano kanya koreraho, ndatekereza ko amaze kubona ibyagiye bisohora, ndetse abari mu Rwanda bari hirya no hino mwabonye ko Imana uyu mwaka yatangiri kubishyira mu bikorwa ibyo yavuze, kubera ko ni Imana irinda icyo yavuze kugeza igihe gishohoreje. Ibyo bibwira mu gice cya mbere ngo 12 ngo Yeremiya we waroye uki, gice cya 12 Yeremiya gice cya mbere umurongo wa 12 aravuga ngo naroye inkoni y'umurinzi, aravuga ngo nuko nguko ndinda ijambo ryanjye kugeza igihe risohoreje. Rero Imana ije iri kuyungura itorero igavangura icyitwa urukungu n'amasaka, reka mbivuge gutyo, iri kuvangura uyitirirwa n'uwayo, kuko urufatiro rw'Imana rwo ruracyahagaze ngo rwanditsweho ijambo ngo Uwiteka azi abe. Rero hari abamubesha yuko arabe kandi bigeze bababe ariko batakirabe. Ni nabwo butumwa nshatse gutambutsa mbere y'uko nsenga. Mwakoze kunyakira, nivuze ko nitwa Didier Dumusore ushima Imana kandi Imana agira icyizere, nkaba narayihawe mbere y'uko mvuka, ikindi Imana ikaba ikimfite mu maboko, kindi ndasenga namwe munsengera ngo ingumishe mu maboko yayo, kuko iherutse kumereza ubutumwa bukaze kandi butaryoheye amatwi y'itorero muri rusange. Tugiye gusenga hanyuma mbutambutse, ariko umutwe w'ubu butumwa nshaka kubutanga biraza gutuma ko nsobanura kugira ngo mfashe abantu babasha kubyumva nabi cyangwa bafite indi myumvire bitewe n'inyigisho za teoloji zimwe n'inyigisho zimwe abantu bagiye batambutsa abapasteri babwiza buto batandukanye, ariko biraza gucarenjinga ubutumwa nahawe, kuko ntabwo ndi umuntu uhubukira gutambutsa ubutumwa ntabanze kugenzura. Imana impaye ubutumwa, nagiriye ubuntu mbintu ingira umuhanuzi w'ijwi ndetse n'iyerekwa, ndi uw'ijwi n'iyerekwa. Rero iyo numvisha ijwi cyangwa ikampereza iyerekwa, ndindari inshuro nyinshi kwakira n'ijwi risobanura ibyo nereswe cyangwa ibyo mbwirwa, kugira ngo ntambutse ubutumwa bwuzuye ikindi mbasha gusobanura, kuko ibintu utabasha guhekenya ngo umire si byiza kubigaburira abantu. Ukwiye kumva test ukabimira, wamara kubimira ukagabura ibyo ibyumvikana kandi ubasha kuba nawe wumva neza. Yesu Kristo nashimwe. Reka dusenge hanyuma mbabwire ubutumwa, ariko umutwe w'ubu butumwa ni ikibazo kivuga ngo mbese umuntu amaze kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo birashoboka yuko Imana yamwandukurayo agakorwa mu gitabo cy'ubugingo yaramaze kwandikwayo? Mbese birashoboka? Igisubizo yego, birashoboka. Nibyo tugiye kujyamo kandi biracharenjinga abantu benshi. Ndabasaba utega amatwi kugira ngo muze kwakira ubutumwa, kugira ngo ubuntu bw'Imana abantu bareka kubukiniramo bushobora kukuruka kandi bwari bwarakwakiriye. Data, mu izina rya Kristo Yesu, urakoze kuba wemeye ko nta musaba buno butumwa n'ubuhanuzi bw'itorero muri rusange wampaye 2024, ariko ndasenze muri 2024 mwami ngo buzane impinduka kandi Uwiteka hagire benshi bandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ikindi benshi bigenzure Uwiteka mwami wanjye batandukurwayo, kuko uri gukora umukwabo mwami Imana
ni wowe Kristo uduhesha uburenganzira bwo kuba abana b'Imana, ni nawe ushobora no kutwandukura mu gitabo cy'ubugingo, kuko ni wowe uduhesha ubugingo kuko bonerwa muri Kristo Yesu wadupfiriye kandi akazuka kubera ibyaha byacu. Shiye bugufi mwana, we ushirwe hejuru muri nge, reka abantu uwiteka ntibabone Didier ahubwo babone Kristo muri Didier. Uvugane n'ubwoko bwawe, kandi buri wese uri bwumve buno butumwa mwami, ndamusabye ngo bugire imbaraga mu guhindura ubuzima bwiwe, bumuhindurira kukuzaho ndetse no guhinduka, kugira ngo uwiteka yitegurire kugaruka kwa Kristo, kuko uzaza nk'umujura ngo kandi hahirwe urinda umwambaro we, kugira ngo atazajye nambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe. Urakoze kujye kubana nanjye, ni mwiza rya Kristo Yesu mwami. Amen kandi amen. Hanyuma icyo kibazo ntangiye mbaza ngo mbese birashoboka ko umuntu wanditswe mu gitabo cy'ubugingo ashobora kwandukurwayo? Icyo ni kibazo abantu benshi bashobora kwibaza, ariko iyereko merutse kugira nta byumweru bibiri bishize niko mbitekereza. Narimo nganira n'umuntu umwe kuri telefone hari amasaha y'ikigoroba, turimo tuganira nsa nk'ucecetse gato, arabase kucecetse nambwira hari iyereko Imana yarinshize imbere kandi iri intera ubwoba. Tuba turi kuvuga kuri telefoni, noneho mpita mbimubwira. Ni wabaye uwa mbere kwakira ubwo butumwa, yari umudamu, umumama ukuze, twarimo tuganira ku magambo y'Imana. Noneho ninjira mu iyerekwa, tukiri kuvugana, iyerekwa mbona ikiraro, mbona ikiraro kiriho abantu, uko abantu bari kukigenderaho mbona ikiraro kirabahindutse, kihita kibubikira, kirabajugunya, ikibajugunya nk'aho baba bari hejuru kiraro hejuru, ariko hasi hari umwora cyangwa ari hari nk'aho ahantu habi. Noneho kita ikiraro kirabahinduka, kiba kirabajugunya. Noneho mbona ijuru risa nk'irikingutse, numva ijwi ry'Imana. Ntago hano byari mu nzozi, byari yerekwa live ndi kuri telefone mvugana n'umuntu. Noneho icyantangaje, ijwi rirambwira ngo uburakari Imana ifitiye icyitwa Abanyarwanda, itorero ry'abavuga Ikinyarwanda ni muri rusange, si Abanyarwanda gusa babwirwaga, ahubwo ni itorero muri rusange, ariko by'umwihariko nabonaga ari igihugu cy'u Rwanda bari mu itorero rya Kristo, bababarizwa muri Kristo. Kuko iyo tuvuga abakristo cyangwa ubutumwa bubwirwa abakristo, harimo abana mu gakiza, hari n'abakuze mu gakiza. Noneho uzaje gusanga bose badahuza imyitwarire ihamya yuko ari abakristo, ariko Kristo akababara yuko arabi. Turi ko bene data. Noneho ndabwirwa ngo Imana yatanze amahirwe yuko bihana, na cyane abakozi b'Imana bayitirirwa barepresenta abandi. Nk'uko urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo 4:12 hatubwira, haratubwira ngo Pawulo arimo abwira Timoteyo amuhugura ngo abe icyitegererezo, ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwe, ikindi ngo abicyitegerezo. Amubwira mu bintu bitanu akwiye kubamo icyitegerezo. Pawulo abwira Timoteyo mwana wanjye ngo ube icyitegerezo mu bizera, si mu bizera gusa ahubwo ndetse no mu bapagani. Turasabwa kugaragaza Kristo kuruta uko babona ubwambure bw'itorero. Hanyuma abwira Timoteyo ngo ube icyitegerezo mu bizera, mbere yo kujya kuba icyitegerezo hanze, mu bizera muri bene so musangiye agakiza, musangiye urugero rwo gukizwa dusa na Kristo, dusangiye urugendo rwo kunyura mu rembo rifunganye. Uko Yesu yavuze Mateyo 7:13 ngo tugire umwete, uyu mwete turawusabwa kugira wo kunyura mu rembo rifunganye. Ariko uyu mwete nitugira, dushobozwa na Kristo kunyura muri iri rembo rifunganye. Haleluya. Pawulo abivuze mu Filipi 4:13 ngo nshobozwa byose. Ntiyavuze bimwe, yavuze yuko byose abishobozwa na Kristo Yesu muhiki imbaraga. Bivuga yuko nubwo ubwo tubishobozwa byose na Kristo Yesu duha imbaraga, kandi akaba dusaba Kristo Yesu dushoboza, ibaze ku rubitangaje, aradusaba ko tugira umwete, kandi uyu mwete dusabwa kutunga wo kugira ngo tunyure mu rembo rifunganye. Iri rembo rifunganye ni Kristo. Kristo ubwe aradushoboza kurinyuramo, ariko akadusaba umwete wo kurinyuramo. Bishatse uyu mwete dusabwa ni ubushake bwo kwemerera Kristo ko atwara, kugira ngo abashe kudutwara, adushoboze no kutugeza kwa Data. Kuko abivuze muri Yohana 14:6 ngo ni njye nzira, ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data atari njye umujyanye. Ubwo bivuga yuko Kristo niwe ufite urufunguzo ruguhesha ubugingo, rukugeza mu ijuru kwa Data. Rero Kristo kumwakira, umaze kwakira inzira igutwara, ariko iyo umaze kumwakira iyi nzira ushobora kuyanga
cyangwa ukayitesha agaciro ntugire n'umwete wo kwinyuramo ukayoboka inzira yagutse itwara benshi mu kurimbuka. Iyi nzira yagutse rero niyo abantu benshi bamaze kuyoboka kandi barabanje kunyura mu rembo rifunganye, barananiwe kwihanganira ibigeragezo n'imibabaro iri muri rembo rifunganye, bahitamo kuva mu nzira nyabagendwa bakiranutsi iyitwa iyo kwera, ndetse twezwa mu ngeso dusa na Kristo, bayoboka inzira ya Balamu yo gukunda ibiguzi ndetse no gukorera Imana imitima yabo irarikiye kurya, kunywa no kwambara ndetse n'ibineza by'isi. Aka gahinda ariko Imana ifite, yambwiye ko Kristo ko afite agahinda kuko hari benshi yatangiye kwandukura mu gitabo cy'ubugingo, nicyo kiri giteye agahinda, kandi ngo abangaba kugira ngo bandukurweyo suko Imana inejejwe no kubandukura ibakurayo, ngo ahubwo nuko abahaye amahirwe banga kwihana, ahubwo barushaho kuyimenyera no kuyirakaza, ngo bitumye Imana yicuza icyatumye ibandika mu gitabo cy'ubugingo. Ndabwirwa ko hari Abanyarwanda benshi bitwa ko ari abakozi b'Imana, Imana igiye kwica kandi bakazajya bapfa mu mubiri ndetse n'ubugingo nabwo bamaze kwandukurwa. Ndabwirwa ngo mbwire itorero ngo mube maso cyane, kubera yuko biracyashoboka kuba warasezanye yuko Imana yakwemerera ubugingo, nutabera maso ubugingo bwa rugo wabwemerera kandi kwayo mu ijuru uracyabasha kwiyandukuzayo, kuko Kristo anabivuga no muri iri torero ry'i Sarudi. Bwongeye kugaruka kuko ni byiza ko dutambutse ubutumwa ariko dufite na referensi y'iby'Imana ivuga. Tugende mu gitabo cy'ibyahishuwe, mbasomeraho ko bigishoboka uwamaze kwandikwayo yuko ashobora kwiyandukuzayo, nkuko wiyandikisha mu gitabo cy'ubugingo uri kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza. Kuko Yohana 1:12 haravuga ngo icyakora abamwemeye bose, icyongeze ikoresheje ngo icyakora bamwakiriye bose Kristo Yesu bakizera izina rye, Kristo yabahaye ubushobozi bwo kuba bene se, bwo kuba abana b'Imana. Ngo ntibabyo no gushaka k'umugore n'umugabo, babyo no gushaka kw'Imana. Abangaba rero iyo umaze kwandikwa, iyo umaze guhinduka umwana w'Imana, burya niba Imana ikwise umwana wayo mu ijuru burya wandikwayo. Noneho dore igiteye agahinda, ntabwo ariko bose bandikwayo bazaguma muri iki gitabo. Niyo mpamvu Yesu avuga ko hari benshi azihakana, si uko batamwize ahubwo ni uko bamuhakanishije ibyo bakora. Kuko niba wizeye Kristo ukwiye kumwatuza akanwa kawe n'imyitwarire yawe igahamya yuko koko yuko uri uwa Kristo. Kuko benshi bamwatuza akanwa yuko bamwemera ariko bakamuhakanisha ibyo bakora. Tito 1:16 niko havuga, Tito 1:16 ngo bavuga yuko bazi Imana ariko bayihakanisha ibyo bakora. Bivuga yuko ushobora guhakana Kristo ariko mu magambo waramuhamije. Ni muri uburyo nawe rero azakwihakana ko atigeze kumenya muri Matayo 7:20. Rero ngo bazatumenyera ku mbuto zacu. Izi mbuto twera ni imbuto ziva mu kwizera Kristo no mu gusabana kwacu na Kristo. Iri shami rero iyo ryanze kwera imbuto zikwiriye abihane, kandi iri shami ntiryera imbuto mu mbaraga zaryo, ahubwo ryo rirasabwa kwemerera kubana neza na Kristo nkuko Kristo agashoboza iri shami riri ku muzabibu. Yohana 15:5 izo ngo ni we muzabibu w'ukuri twe tukaba amashami, yarimo agaragaza isano afitanye n'itorero. Avuga yuko Data ari we nyirawo, ngo rero ishami ryose rishaka, urako ni wa mwete, rishaka kwera imbuto ngo aryanyaganyaho amahage yaryo kugira ngo rirusheho kwera. Noneho ishami ridashaka kwera imbuto, urumva ko ribikora nkana, kuko imbaraga zishoboza iri shami ni uyu Mukristo ukora ibyaha nkana kandi afite ubushobozi bwa mushoboza kwera izi mbuto zikwiriye abiyanye, kuko dushobozwa byose nani na Kristo. Ngo uyu nguyu ubwo yanze kwera imbuto zihanya yuko koko ari muri Kristo, ngo uyu nguyu ntabwo Imana izahora iruhanya nayo, nawe ikintu nk'uko Imana ntuzahora uruhanya n'abana b'abantu. Nk'uko byavuzwe mu gitabo cy'itangiriro mu gice cya 6, Imana yicuza icyatumye irema umuntu, ngo ntabwo umwuka wanjye uzahora uruhanya n'abana b'abantu, ngo ngiye guhanagura icyitwa kiremwa muntu ku isi, ngo ariko nowe agira umugisha ku Uwiteka. Uko Imana yicujije icyatumye irema umuntu ikamwica mu buryo bw'umubiri, hano noneho hano birenze gupfa uburyo bw'umubiri, kuko bariya bapfe mu gihe cya Nowa, Bibiliya ivuga yuko bagize amahirwe yo kubwirizwa ubutumwa bwiza igihe Kristo Yesu yamanutse kuzimu, amanutse akamara iminsi 3, ngo yabwirije ubutumwa abapfuye mu gihe cya Nowa batigeze bumvaho. Bahawe amahirwe asa nk'aho ari aya kabiri, abwiriza ubutumwa ndetse n'imyuka y'abapfuye batizeye.
kuko Kristo ntago yabwirije ubutumwa bazima gusa muri ya minsi itatu yapfuye mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya gatatu rero ku murongo wa 15 manuka hasi uzasanga ko Yesu yabwirije ubutumwa abwiriza reka tubasome ubundi kugira ngo mwumve yuko aya bo bapfuye mu buryo bw'umubiri ariko ubugingo bwabo butanuka n'Imana bufite amahirwe yo kuzategereza kuza kwa Kristo ngo abucungure nabwo rero si tuzi abamwizeye ikuzimu abari bo ariko abari abo kumwiza nabo habaye kitwa amahitamo muri ubwo bugingo bwari bubohohewe ikuzimu ko rivuga yuko Kristo atufunga ibituro by'abera hari abamwizeye azamukana nabo hari n'abasigayo batamwizeye basigayeyo bivuga yuko rero nk'uko mwise hariho bya bisambo bibiri kimwe cyakiriye Kristo ikindi kiramwanga rero ni muri ubwo buryo ni kuzimu ayo mahitamo yabayeho hari abamwumvishe Kristo hanyuma abari abo kurimbuka basigaye bari muri ubwo buzo bwo kurimbuka ndabaha urugero yuko mpamya neza ko biriya yongereka mugaruka umuntu wapfuye ari umuhanuzi w'imena cyane witwa Balamu bibiri muvugayo yuko uriya yayobotse inzira yo kurimbuka uyu ntiyabuhawe amahirwe yo kwizera Kristo nubwo amuhanuyeho kuko gupfa kwa Balamu yapfuye arimbutse igihamya yuko apfuye arimbutse nuko bamugarura no mu byahishuwe nk'icyitegerezo cy'abantu baguye ntibamuhuzana nk'icyitegerezo cy'umuntu wagize amahirwe yo kugaruka cyangwa ngo azamurwe mu bera rero niba Balamu bamugarura mu byahishuwe na Yezebeli abo bantu babiri bivuga yuko ubutumwa ubugingo bwabo butigaye bunakira Kristo no mu gihe amanutse mu bituro ndetse akabwiriza ubugingo cyangwa imyuka y'abapfuye batizeye rero niba Balamu yaranduye kuza kwa Kristo kandi Kristo akaza koko Balamu bitaye agahina kuba ataranamwizeye no mu kuzimu kuko iyo aba yaramwizeye ntago bari kumuzana nk'icyitegerezo cy'abagwirayo ariko Salomo kuko yari afite amahirwe yo kuzabarirwa kubw'imbabazi za se Imana yamwiye ngo kubwa so Dawidi ndakwibabare yagiye Imana mbese isa nk'imuhaye amahirwe Bibiliya izana Salomo mu isezerano rishya nk'icyitegerezo ndetse Yesu ntigeze avuga Salomo nabi mu isezerano rishya kubera ko arazi ko ubugingo bwe buza azamanuka akabukurayo rero bishatse ko Salomo ari mu bizeye bazamukanye nubwo abanje kumenyera Imana we yapfuye yihanye mu gitabo cy'umubwiriza rero hari abantu bagize amahirwe yo kwizera mbetse bagitegereje Kristo kubakuzayo niyo mpamvu ubuntu buzari abantu bose agakiza nibwo buhesha umuntu ubugingo ntabwo ari ugukiranuka kw'amategeko ntabwo ari ukumvira amategeko biduhesha kubona ubugingo buhoraho ahubwo gukiranuka kwa Kristo kunyura mu kwizera igitambo cy'amaraso ye kuko ngo bose bakoze ibya ntibashikira ubwiza bw'Imana amaraso Kristo Yesu yamennye yamennye abanyabyaha mu banyabyaha yameneye ni wowe nanjye ndetse n'abatubanjirije iyo gukiranuka kw'amaboko yo gukiranuka kw'amategeko kuba guhagije k'umuntu yakiranuka bikamuhesha ubugingo Koruneliyo ntiyari gutumwaho Petero ngo agende amubwirize ubutumwa bw'agakiza kumara rimaze kumushimira imirimo myiza n'uburyo afasha abakene mu gice cya 10 cyo kibyakozwe n'intumwa Koruneliyo yarashimwe ari umutaliyani umuroma ashimwa kugira ubuntu akashimwa n'amasengesho menshi kandi ntiyayasengaga mu izina rya Yesu yarayasengaga ariko adasenga mu izina rya Data n'umwana n'umwuka wera adasenga mu izina rya Kristo ariko amasengesho ngo yarumviswe ikindi ibuntu agiraga abakene bwarakiriwe ariko Pawulo na ko Petero atumwaho angera abwiriza ubutumwa bwiza abo mu rugo rwa Koruneliyo na Koruneliyo bakiriye umwuka wera binyuze mu kwizera si imirimo bakoze rero imirimo Koruneliyo yagiye akora myiza yabashaga kubuhesha ingororano hano ku isi ariko anapfuye ntabwo yabashaga kuhita azamurwa muri paradizo niyo mpamvu imirimo ye rero Imana yashimye yuko yimurirwa ku rutare akurwa ku musenyi imirimo myiza rero ukora utari mu gakiza utari muri Kristo Yesu yose uzayihemberwa hano ku isi ariko wikwibeshya yuko mu bugingo uzayibona mutari muri Kristo kuko urufatiro nta rundi twashizweho twashiriweho uretse urwa Kristo Yesu rero umuntu wese ngo akwiye kwirinda uburyo yubaka kuri uru rufatiro rwo Kristo Abakorinto ba mbere igice cya gatatu umurongo wa 11 kugeza kuri 15 Abakorinto ba mbere 3:11 kugeza kuri 15 habwo ngo nta rundi rufatiro tubasha gushira uretse urwashizweho n'Imana ni Kristo Yesu rero rufatiro niyo fondasiyo niwe rutare dukwiye kubakaho niyo mpamvu rero kiguzi cya mbere ni ukuba muri Kristo kibasha kuguhesha ubugingo imirimo kazaguhesha ingororano
tubitandukanye rero imirimo nguyo ukoze imyiza wakubakisha ifeza kubakisha baye giciro kubakisha marigarita ngo hakajya nabandi rero bagira ubunebwe mukubaka muri Kristo bagakora iki bakagira bagakora ya mirimo bagononwa bahatwa basa nkambe sa bikora kunezeza abantu iyi mirimo rero iza mwisho y'ibikenyeri ibyatsi iyi ngiro ninyuzwa mu muriro kuko imirimo yacu izageragezwa mu barokore imbere y'Imana ngo izashya ngo ariko ubwe azakira azakizwa nkukuwe mu muriro kizatumakizwa nuko azaba yarubatse ku rutare atakiri ku musenyi ariko kizamubuza ingorano nuko azaba yarakoze imirimo ashaka gushimwa n'abantu atagisha gushimwa n'Imana abikora bihatirwa atabikora n'umutima ukunze imirimo yose rero dukora tubihatirwa iyi ngiyi ntago tuzayishurwa mu ijuru tazayibanjayo ntago uzayishurwa izanyurwa mu muriro iki ariko imirimo yose ukora ukunze kandi ushaka kugira ngo unezeze Kristo wagukunze iyi mirimo uzayihemberwa mwisi ndetse no mu ijuru cyose asobanura gukubirwa ijana mwisi no mu ijuru hari imirimo tuzahemerwa hano ndetse no mu ijuru rya Kristo rero hakavuga yuko hari arukufura ingororano Abakorinto wa mbere gatatu cumi na rimwe kuri cumi na gatanu havuga ngo imirimo yawe nidashya uzakira ingororano ariko nishya uzahomba ingororano ariko ubugingo bwawe bwo ntibuhombe ababwirwa nabubatse kuri urufatiro muri Kristo ntabwo babwirwa abari ku musenyi rero imirimo myiza waba uri gukora niba utarakizwa imuri imirimo myiza nka Koruneliyo ujya muri Kristo kuko nicyo twaremwe mu Efeso kabiri umurongo w'umunani kugeza ku icumi haravuga ngo ntitwakijwe ku bw'imirimo twakijwe ku bw'ubuntu binyuze mu kwizera ngo ntibyavuye mu mirimo iteso n'amategeko hatagira uwirata ngo n'imbaraga ze zamuhesheje ubugingo ngo ahubwo byavuye ku mpano itangira ubuntu rero ivuga yuko akomeza Paul ahishurirwa avuga ko mu Efeso kabiri umurongo w'icumi ngo turabe Imana yaremye muri Kristo Yesu nyine twibyaremwe bishya ariko ituremeye imirimo myiza ntabwo twabaje gukora imirimo myiza hari iyo twakoze tutararemwa bundi busha muri Kristo tuyikora turi abanyabyaha kuko muri kamere y'umuntu harimo gukora ibyiza n'ibi nk'uko wahawe ububasha bwo guhitamo icyiza n'ikibi igiti cy'ubugingo nako giti cyabujijwe kimenshi kibi n'icyiza kimaze kuribwaho umuntu ahabwa kumenya ikibi n'icyiza abasha gukora icyiza ariko akagikora kubw'inyungu ze kubw'ibyo ararikiye umuntu ukamuhereza akantu nka Eric nkaba naguhereza umwambaro ari ukugira ngo nanjye uzanyiture iyi neza nkugiriye ivuye muri kamere kuko ndi kurarikira ibindi muri wowe cyangwa nkaba nakugira neza mbona umbaye nko kukuguriza cyose ngo n'abapagani barabikora ngo muba bana badato mwiju kora ibintu udashaka kugira ngo bazakwiture aha ni uzaba ugaragaje karaktere y'ubumana cyangwa imyitwarire y'ubumana uzaba utandukanye igikorwa cya kamere n'igikorwa cya kamera y'ubumana icyo kamera y'umuntu ubikora ushaka gushimwa n'umuntu kandi wifuza kwiturwa n'uwo wagiriye neza mbese wumva yuko aho ibyo ariho usarura ariko principe y'Imana yavuga ngo icyo ubibye nicyo usarura ntabwo aho ubibye igihe cyose ariho uzasarura nshobora kubiba hano nkazasarura Amerika nkazasarura ndahandi hantu nabiba hano ngasarura ibunaka rero buno butuma ndi gutambutsa n'imbuto ndi kwiba kuri Zaburi nshobora kuzasarura ibunaka namwere data nawe nuko rero igihe cyose rero duharaniye kubiba ubibe uzi yuko uzasarura ini dabo cyangwa byikubye ariko ntuharanire gusarura aho wabibye kuko nuharanira gusarura aho wabibye uzaba uri gukorera muri kamere kuko uzabikorosa nkaho uri kuguriza niyo mpamvu rero byaruta ahubwo ukabiba uzi yuko ari Imana izakwishura hano rero uzagira icyizere unayitegerezera guzicira inzira kano kana ko karagaciyo ngarutse kwa buno butumwa ni gutuma urashobora kuba yaranditse mu gitabo cy'ubugingo hagakurwamo Kristo Yesu nashimwe soma mu byahishuwe ariko nibura sobanuye ko ubuntu butuzera gakiza iyo umaze kubwakira nta imirimo myiza uyikora kunezeza uwaguhaye ubuntu bw'agakiza ntabwo uyikora kugira ngo ubone agakiza agakizwa na agakiza na kubuntu ndetse amaraso ya Kristo Yesu nicyo kiguzi yatanze kugira ngo twebwe tukabone umwete wacu ni uwo kwakira Kristo no kubana nawe neza hanyuma nawe akadushoboza kwera imbuto zikwiriye abiyari rero iyo ubikoze nkanukanga kwera imbuto ishami ngo riracibwa ni muri ubu buryo rero Kristo ari kwandukura abantu kuva mu gitabo cy'ubugingo data ari kugenda baca amashami yose ari kwanga kwera imbuto ari kugenda akora ibyaha nkana Imana ikugenda irushaho kubakata igakata igakata ishami rya ko ku muzabibu ntandi mahirwe riba rigifite ni muri ubu buryo rero ufite ugutwi yumva icy'umwuka abwira itorero urwandiko rwandikiwe abisarudi ibyahishuwe gatatu niho ngiye gusoma umurongo wa mbere kuza kuwa gatandatu ibyahishuwe gatatu
ndikwirukanga bindwana n'iminota kugira ngo ntabaremerera hano sinatinda n'ubuhanuzi narinzanye kuri Zaburi nshya babwira ko Imana ishaka yuko abantu baba amaso bakarinda ibyo bisigaye bitarapfa kugira ngo bakire ubundi bongere bezwe urwandiko rwandikiwe Abisarudi n'iryo toro ry'iki gihe imari kuvugana naryo iri kubara wanikira marayika w'itorero ry'Isarudi uti ufite imyuka irindwi y'Imana n'inyenyeri ndwi aravuga aya magambo ati z'imirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri intumbi Imana ishaka yuko tuzuka torero mu isi torero mu itorero i Rwanda hirya no hino badiaspora mu byumba itorero rya Kristo buri muntu ku giti cye Imana ishaka gutanga revival mwirinda revival cyangwa ubyutse bwa rusange gufatira umuriro icyarimwe Imana arambiye ngo igiye kuzajya itanga ubyutse buri muntu ku giti cyiwe rero uko bajugunye amasaka hejuru buri wese aramiraye rero ahangaha Imana ishaka ubyutse bw'umuntu ku giti cye mwirinda ububyutse bwa rusange ntago mu butegereza kuko Kristo azatwara itorero riri tayari ntago azahora umwuka we urahe n'abana babana buri wese akwiye kwisabarira n'Imana kwijajabira ubu ngubu buri wese agwiye guharanira gusabara n'Imana akagenzura uburyo abanye nayo kuruta uko washaka gukorera Imana utabanye nayo bya biteye agahinda kugira ishaka ryo gukorera Imana nka Didier nkagira ishaka ryo gutambusa buri butumwa ariko njye uri kubutambusa ntabanye niyantumye neza naba mbaye igikoresho cy'isoni nke kitazagira nyiracyo umumaro gukoreshwa imirimo myiza yose ahubwo nifuza kuri igikoresho cy'icyubahiro nk'uko urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo kabiri 21 havuga ngo umuntu wese niyiyeza akitandukana n'ibidatunganye ahangaha ntarakora umurimo wose ahubwo azaba yiteguriye yiyereje gukoreshwa imirimo myiza yose azamaze kuba igikoresho cyatunganyijwe gukoreshwa imirimo myiza yose haranira kuba igikoresho cyatunganyirijwe gukoreshwa imirimo myiza yose si imirimo imwe yose rero umurimo ndi gukoreshwa n'Imana ndasabwa kuba umutima utancira urubanza nta kibazo nta muntu nikore ku mutima nta shyari mfite nta rwango muri njye nkuye ku mutima utancira urubanza hari uburyo mbanye nayo nejejwe kuko nibwo nzaba igikoresho cy'icyubahiro kigirira data nyiracyo umumaro rero ndabigusabira mwene data aranyambyisa ngo ngume muri ubu buntu kubera yuko birashoboka ndetse n'imbaraga zidukura muri ubu buntu zirahari kuba ukiri mu isi biracyashoboka kuva mu gakiza ugakora ibyankano ukabivamo ndetse ukabusigaje utegereza uburakari bw'Imana n'umuriro uzatwika abanzi b'Imana twihute adashwe gatatu umurongo wamwe kuza kuwa gatandatu ngo wandikire marayika w'itorero ry'Isarudi uti ufite imyuka irindwi y'Imana n'inyenyeri ndwi aravuga amagambo ati z'imirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri intumbi niyo mpamvu Imana ishaka ko tuzuka tukaba bazima kuko Imana ivugana n'intumbi ziri mu itorero zibwira yuko ziriho kandi zarapfuye ziriho mu isi ariko mu buryo bwo mu mwuka ni imirambo murambo wa gukoresha ijambo Imana iravugana n'itorero si bose ni bamwe ariko ishaka yuko muri rusange habaye icyitwa ububyutse ariko izabutaga kuri wese ku giti cyiwe ntuzarinde guhinduka ikara ryotayane ishaka yuko nawe uhinduka ikara ryaka ubasha gukoreza abantu cyangwa ukatsa andi makara rero wiharare kuba ikara rikonje rizagenda risa nk'irirahuwe cyangwa ririnze kwakira umuriro ahubwo haranira nawe ukwaka uhinduke ikara rizatsa andi makara konje uhinduke umucyo uvira abari mu mwijima ureke kuba ikara rikonjesha abari mu mucyo haleluya murongo wa kabiri abi byashwe gatatu ngo jya uba maso reba uyu muntu uri kubwirwa ko afite izayi yuko ariho hari insengero zikomeza mega churches zirimo abantu benshi babwirizwa ubutumwa butubaka ubugingo ahubwo ubutumwa bwubaka isi none ugasanga abantu ibiterane biri gukorwa muri iyi minsi uzasanga batagishaka ibiterane byo kubwira abantu ngo biyuzuze n'Imana cyangwa ngo bihane ahubwo ibiterane ni byo kugura ibyuma ni byo kugura isenyo ni byo kugura amataka ugasanga barakoze ba fundraising niyo main topic bivuga yuko ni ukubaka ibifatika si ukubitesha agaciro mu nyume neza ntabwo ni ukubitesha agaciro kuko bino bikenewe kuko dusengera hakwiye kubakwa hakwiye kuba ahantu hateranira heza yego ariko ibi ntibikwiye kuba ibintu byakabaye bisa nkaho ari main topic kuko ubutumwa bwiza ntago ari bwo bukwiye kuba nkaho buza ari nk'inyongezo ibi ngibi byo kubaka insengero z'umubiri bikwiye kuza ari inyongezo ariko ubugingo bwabaye buzima niyo mpamvu Kristo nta rusengero yubatse wowe yaje ashaka ubugingo no kurokora icyazimiye nanjye rero ndi ambasaderi wa Kristo
ubwami bw'Imana mu isi hano nanjye natumwe gushaka ubugingo no kubaka ubwami bw'Imana mu mitima y'abantu si ukubaka izisengero nakora contribution nka uko shoboye ariko ubugingo bw'abantu bwo natumweho rero bene data mwumve buno butumwa kuba Kristo ari kuvugana n'itorero ngo jya uba maso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa kuko nabonye ko ari nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'Imana reba hano Yesu ari kuvuga ko ari umurongo wa mbere ayo ngo nzimirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaburi intumbi reba ko Kristo ari kuvugana n'intumbi n'itorero ry'isarudi harimo intumbi z'abantu kandi abari kuvugana nabo ari kwabwira ngo babe maso ni gute intumbi wabwira ngo ibe maso ndashaka wumve imvugo rero hano Kristo ashatse kuvuga yakubwiye ngo bamaso ari kuvuga ngo inzira y'urimo wamaze kujya mu yindi nzira itari y'ukuri itari y'ubugingo kuko Kristo niwe nzira kuri n'ubugingo ibona yuko utangiye kuva mu nzira ye ahita kubona mu nzira y'uko wamaze kuyoboka iyo kurimbuka rero ubutumwa buri kubwirwa bumva n'abamaze gufata inzira yo kurimbuka bashaka bameze nka dem bavuye mu nzira igororotse nka Balamu bagenda mu nzira igoramye rero iyi nzira rero igoramye niyo gushaka indamu n'iby'isi burya iby'isi nibyakabaye inzira mbi kora ko bibira tubwira ngo nitubanze Matayo 6:33 nitubanze gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo nabwo gukiranuka kwacu ni kwa Kristo kuko duheshwa no kwizera kandi tukakugenderamo dushunzwe na Kristo ngo nitubaza gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ngo kurya kunywa no kwambara iby'abapagani bahangayikira nujya gukora ariko atari byo uhangayikiye ngo uzabihabwa nk'inyongezo Imana izahereza umugisha umurimo w'amaboko yawe ukora yaba muri business nuyikora ukiranuka kubanye n'abandi amahoro ufite ibyishimo by'umwuka wera kuko ubwami bw'Imana si ubwo kurya no kunywa Abaroma 14:17 murongo kuva kuri 18 ahubwo ubwami bw'Imana si ubwo kurya no kunywa bivuga yuko kurya kunywa kurya kunywa no kwambara ni ubundi bwami ubwo ni ubw'isi ubu si bubi ahubwo buba bubi iyo ububanje hanyuma ubwo bw'Imana ukabuheruka hano ubw'isi buhinduka bugwindura umwanzi w'Imana niyo mpamvu dukwiye guharanira kutunga ubwami bw'Imana hanyuma tukabutegekesha mwisi ntago ari isi ikwiye gutegeka ubwami bw'Imana ntago government ari ikwiye gutegeka itorero itorero rikwiye gutegeka government mwisi haleluya ngo jya uba maso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa bivuga ko hari ibyapfuye ariko Kristo amuhaye ID cyangwa identity y'uko ari intumbi ariko avuze yuko hari ibitarapfa muri we niyo mpamvu avuze ngo abe maso aramire ibisigaye bitarapfa mwene data wigenze urebe niba hari ahantu wagiye ugu ugenda umanuka urebe bateri itarazi mu muriro niba usigaye muri munsi ya 50% burya wagiye muri esheke reba uramire akariro gasigaye wongere charging umurongo ugende muri distinction kuko Imana ishaka yuko tuba bazima dushyuhe tureke kuba bakonja kuko ntigishaka akazu yaza ubushyuhe n'ubukonje ni iki ngiki gituma Imana itangiye kwandukura benshi kuva mu gitabo cy'ubugingo niho turi kwerekera ku murongo wa gatanu jya uba maso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa kuko nabonye ko ari nta mirimo uwo mwakoze itunganye rwose imbere y'Imana yanjye gatatu ibyashowe gatatu murongo wa gatatu nuko ibuka ibyo wakiriye nibyo wumvise ubyitondere kandi wihane igituma tubwirwa kwihana nuko akira amahirwe yaba bari kwandukura mu gitabo cy'ubugingo baracyafite amahirwe nyuma yo kumva buno butumwa ukabuzi uko ubaye mu buzima bwo kwishushanya kandi wamenyereye Imana ni ubutumwa bwawe uhanyuma wihana ugarukiraho n'ibitabo ibyo dore kigiye gukurikira nuko ibuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise ubyitondere kandi wihane ariko rero nutaba maso nzaza nk'umujura nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira nuko nguko urupfu rugiye gutungura Kristo natinda ntabwo urupfu ruzatinda Imana mbwiye ko igiye guhotora benshi kandi abigiye kuzica irakariye bazabura ubugingo sinjye ubutanga ahubwo ibutanga niyo yantumye kubabwira haleluya icyakora ufite amazina make yaba sarudi batanduye imyenda yabo ariko mu itoro ntabapfira gushira hari ibirindwi bitarapfukamira bayani murongo wa kane aravuze ngo icyakora ufite amazina make y'abisarudi batanduye imyenda yabo nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda ye kuko babikwiriye kandi avuze ko ari banga icyakora ufite amazina make ntabwo ari amazina menshi kuko abinjira mu ijuru ni bake abarimbuka nibo benshi kandi bitwa ko bari mu itorero ry'isarudi bari mu itorero aya matorero bumva ngo ni amadini abarimbuka ni benshi abakizwa ni bake kandi bitwa ko bakijwe Kristo baramwake nk'umwami n'umukizi hano wumve hano rero unesha niwe uzambikwa imyenda yera urumva ko turasabwa kunesha Kristo yaranesheje kandi dushoboza kunesha ariko ari kutubwira ko natwe hari uruhare rwacu rwo kunesha
turi gusabwa nicyo rero Kristo atadukoreye nicyo ari kudusaba ariko nubwo atakidukoreye atubwira ariko adushoboza turi ko bere data ariko tumwemereye nta bushoboza ku ngufu urugo gatanu gunesha niwe uzamika imyenda yera kandi sinza hanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo uzungu uri kubwirwa ari we ni babandi bake abandi benshi rero bo bamaze guhanagurwa nicyo ari kubabwira ariko bacyafite amahirwe ko agiye kubahanagura kuko hano mu rugo gatanu havuze ko yabahanaguye bariya benshi havuze ko bake bakiri ku murongo arashoboye ko batanduje imyenda yabo ariko benshi bari mu itoro ry'isarudi bari kubwirwa ko bakwiye kwihana naho abandi bo bakabwirwa ngo bakomeze muri iyo nzira batangiye bareke gucika intege bahisemo neza nyagasani Yesu ari kumwe nabo nicyo ari kubabwira mu rugo gatanu arabamwe ngo rero nibanesha urumva ko abisarudi benshi babwiwe kwihana abakeya batanduje imyenda yabo babwiwe gukomeza kuba mu rugamba barwana n'ibyaha ndetse no kunesha kandi dushobozwe byose na Kristo icyakora umurongo wa gatanu gunesha niwe uzambikwa imyenda yera kandi sinza hanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo yewe ko ababwirwa amazina yabo aracyanditswe ariko ari kuvuga ko nibanesha ntabwo bazandukurwa ariko ari kubwira benshi noneho nibanga kwihana aribwo butumwa bumanukiye itorero muri uyu mwaka 2024 mbere yuko twinjira muri pasika nubwo muzabwumva nyuma ya pasika hano ubutumwa bumanutse buravuga ngo unesha umurongo wa gatanu nibanzeho ni naho urusinga rwiyerekwa rumanukiye unesha ibyahishuwe gatatu umurongo wa gatanu ngo unesha niwe uzambikwa imyenda yera kandi sinzahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo urumva ko Kristo niwe uryandika buri iyo umwakire niwe uryandikayo niyo rero abonye kuri akazu yaza wanze kwihana yaguha amahirwe yo kwihana nk'uko amaze iminsi ambwira ngo hari benshi bari mu Rwanda nubwo buno buto bari kubwumva ntibizabuza bamwe kurimbuka siko mbasabiye ariko benshi baracyakomeza kugira imitima yinangiye byaba biteye agahinda kuba buno butumwa bugiye kuzahinduka urubanza rukubwira ngo ntacyo uzireguza niba utihari wewe rero waba mu mubare w'abakeya batari bandukurwa ugakomerezaho none niba uri muri benshi bamenyereye Imana ufite amahirwe yo kwihana niko babwiwe none nutihana Yesu ari kuvuga yuko amazina yawe azandukurwa mu gitabo cy'ubugingo singe ubivuze ni Kristo ubivuze ndiza yuko hano ntacyo nongeyeho vuze nk'uko umwuka w'Imana arimo avugana nawe ahubwo umva hano abyashoga gatatu mirongo gatanu ngunesha niwe uzambikwa imyenda yera kandi sinza hanagura izina rye na hato bivuga yuko hari abazahanagurwa nyine mu gitabo cy'ubugingo ahubwo zaturira izina rye imbere ya data n'imbere y'abamarayika be ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero amen duheruke hano urubanza ruri kuri aba ngaba bakora ibyaha nkana kuko ndi kurangiriza hano ntago ntinda yes abaheburayo kuko ubutumwa bwari ngombwa nubwo birashoboka ko uwanditse mu gitabo cy'ubugingo yandukurwayo yego birashoboka ko ishami riri ku muzabibu kandi riri muri Kristo Yesu ryaramyize nk'umwami n'umukiza rigahabwa nawe imbaraga z'igihe kizaza bashoboye ko ryakorwa ku muzabibu rigacika rikabura ubugingo yego ariko birisobanura impamvu kubera iki ribasha gucika ni amahitamo y'iri shami riri muri Kristo ni amahitamo iburyo Imana biri mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo kabiri umurongo wa gatatu ni ikintu cyo cyiza kandi kinezeza Imana rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo kabiri umurongo wa gatatu kugeza ku wa gatanu ngo kinezeze Imana ni uko ishaka kw'abantu bose ntabwo Imana avuze ko ishaka bamwe ko bakizwa rero ngo ishaka yuko abantu bose bakizwa niba Imana ishaka yuko abantu bose bakizwa kubera icyo bazarimbuka ari benshi kuruta bakizwa ni uko umwana w'umuntu yahawe ubudahangarwa bw'amahitamo nk'uko mu ijuru ryera Lusifero yaremewemo n'abamarayika kimwe cya gatatu bose yabanukanye nabo nk'uko bambuwe ubuturo bwabo bwera kandi barabure kuvukiyemo baburemewemo twebwe rero ni gute twaba twanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'abera ni gute tutakwandukurwayo kandi barabuvukiyemo babasha gukurwayo bivuga yuko rero bitewe n'amahitamo y'umuntu ubasha kwiyandukuza mu gitabo cy'ubugingo dore ahubwo icyo umuntu arusha abamarayika ni uko twebwe Imana iyo ritwinginga idashaka ko agira n'umurimbuka niyo mpamvu amaraso ya Kristo Yesu ahora ari tayari kweza ubugingo bwose bumugarukiye akihana ariko iyo umaze gukora ibyaha nkana wamaze kumenya uko kuri ngo nta gitambo cy'amaraso nicyo nshaka kubasoma mu Baheburayo ndangiza kugira ngo abantu batazamenye ngo reka ngo ubikore ngo amaraso ya Yesu agihari azanyeza
uko ubikora niko uzarushaho kugenda winangira uhera kubaye paralize mu mwuka utakiri sensitive kucya ahubwo use nkaho ufite ububaye mu buzima bw'ibya kuko umunyarokora ashobora gukora icya ariko ntiyemere kuba mu buzima bw'ibya kuko twamaze kwakira imbuto ya Kristo umwuka wa Kristo urafuha ugira gahinda iyo urakaye rero ubumuteje gahinda yusuye mu cyaha waretse ubumuteje gahinda rero ntukuye guteza gahinda umwuka wera abefeso 4:30 kuko abashoboye ikimenyetso kugera ku munsi wo gucurwa Kristo azagutwara itorero rero nuteza gahinda umwuka wera ntabwo azakuramira waramuteje gahinda umaze gukora ibya nkana azaba domati icecekere we azamuke wowe ubugingo bwa burimbuke ni muri ubwo buryo rero abantu benshi bazarimbuka bizize suko batahawe amahirwe rero niba warangitse mu gitabo cy'ubugingo cyangwa Imana yakwemereye ubugingo iherezo ryiza ufite amahirwe yose yo kwiyandukuza mu gitabo cy'ubugingo ugakora ibyankana ukikuzayo nicyo Yesu ari kuvuga hano rero kuba Imana izi bose abazakizwa kuko abantu bajya bibaza niba Imana iza bazarimbuka ikaba izina bazakizwa nabo yandikiye ubugingo kuko kisigari dusaba gukiranuka kandi dushobozwa nayo impamvu ibidusaba ihereza agaciro kuremwa kwacu ntiyaturemye nk'amarobo ishaka yuko tuyikunda bivuye ku mutima wacu impamvu Yohana 14:23 ngo umuntu wese nankunda ntiyategetse ngo umuntu wese nahitamo kunkunda azitondera ijambo ryawe Kristo ashaka yuko abana natwe bivuye mu rukundo uzikwitondera ijambo rye bivuye mu rukundo atari ukubera ko ari teko atari ukuri kubihatwa Imana ishaka yuko ushobozwa na kuko umwuka wa Kristo kuwuhabwa ugakora ibyaha nkana mu by'ukuri ni nko kwikura mu ijuru ukajya muri gihonomo niwe ubu bihisemo niyo mpamvu Imana yashizeho uburyo ko nta uzireguza nta uzarenganywa idacurwa kibera nivuganye nana nta uzarenganywa ndagije mbabwira ngo tubo cy'abaheburayo 10 mbabwira yuko hari nabantu Imana hari no pasteli wigeze kwitaba Imana bivuze kuri Aaron TV igihe kimwe yamaze kwitaba Imana bakinyereka ifoto ndi Nairobi hari muri lockdown 2020 bakinyereka ifoto ye numva ijwi ry'Imana ariko ryatumye fata kiro cyaso cy'ubaye burayi 10:26 nagiye kugishaka kugifata mu mutwe kora ko hari ijwi ryari ribimbye ko yakoze ibyaha nkana ngo nta buginga teze kandi yarampanuriye mu bintu yampanuriye yavuze yuko uyu nguye apfuye arimbutse maramwe ngo nta buginga teze kandi uyu muntu wapfuye arimbutse yari umuhanuzi ibyo hanuye byinshi kubuza bwanjye nago byagwe kutaka yaravuze ngo nzamuhanuzi international ukurikirwa none ahangaha kuri social media abankurikira ba diaspora biro byose nari ntarajya kuri social media ibyo yahanuye uwapfuye arimbutse dore biri gusohora ubu ngubu bivuga yuko rero nago guhanura byaguhesha ubugingo ntago impano twahawe ziduhesha ubugingo ahubwo imbuto twera ziduhesha ubugingo kuko zihana yuko turaba ubugingo naho ubundi imbuto weriyo zidakwiriye abihari uburi uri kubesha yuko wihanye ariko utarigeze wihana kuko wihanye akwiye kwera imbuto za Kristo za mwuka wera zihana yuko ari uwa Kristo suguhakana Kristo Imana wampera umugisha umuntu rero yapfuye yitabye Imana banyetse ifoto nawe yahanuye ku buzima bwanjye ndabuzi rwose nubaga impano ze ariko nabwirwa Imana irambwira ngo yakoze ibyaha nkana nta buginga teze ibaze kuba warahanuye wowe ushobora no gusa gutana na bihawe none hawe no kubiharura nkawe yararirimbaga tugafashwe ahanura yabwiriza afite izo mpano ariko akarya abana na banyina yari umusambanyi uteye ubwoba kabisa none ukabona muri we ntacyo bimubwiye rero igihe Imana bimbwiye ngo yakoze ibya nkana byari bigoye kugira ngo byakire aha nicyo nasobanuye ijambo byaha nkana subira y'ikiganda nsanga rero ngo ni ugukora icyaha ukigendereye atari uko wananiwe kwifata atari uko wabuze uburyo ni uko naba nari ibyo kurya amazi nk'ibi byo kurya by'abandi kugira ngo ndye kandi mu by'ukuri singiye guhaza inzara ahubwo ni ugushaka kugwa ivutu kandi ubona hari abashonje iyo ugiye kwiba ibyo kurya kandi uhaze mu by'ukuri niyo mpamvu iguteye kujya kwiba uretse kubikora ni ubugome na nkana nicyo bisobanura gukora icyaha nkana ni ugukora icyaha utageragejwe niyo mpamvu abamarayika bo ntibajya bahabwa amahirwe yo kwihana nk'uko abantu twebwe tuyahabwa twe twambaye umubiri turi mu isi ndetse na Satani wayimanukiye afite uburakari abasha kutugerageza isi ikatugerageza n'umubiri wambaye ukatugerageza hari amakosa mwana w'umuntu dukora kuko twageragejwe aya makosa uhabwa amahirwe yo kwihana ariko ibyaha ukomeje gukora nkana kandi wahawe ubuntu bugushoboza kubitsinda ibi byaha umaze kumenya ukuri ngo nta mahirwe abajyana y'amashami akurwa ku muzabibu kuko ari gutesha agaciro ubuntu yagiriwe kandi buyu yashoboza kwera imbuto ngira ngo muranyumvishe hano nicyo cyabe kuri ubukozi w'Imana hakaba n'undi ukiriho niwe wa hano ku buzima bwanjye ni umupasiteri
hano kuzagwa nyuma 2015 ndi muri senior 6 uyu nguyu nabuze uburyo mbimubwira imana imbwira ku iherezo ryiwe yuko nta we ukugitike yakunze ubutunzi bw'isi imana irambira ngo nzabumu nzamuba kubaka inzu azubaka azubaka amashuri azubaka irwari izamwemera abatera nkunga irambira ngo izamuhereza ibintu nandi naho Nairobi ndi kuri telefone ngiri yerekwa imana imbwira amakuru yo pastor ndamwandika afite nambaye ariko ntiyanyakira mu bintu bitandukanyije ari mu Uganda hano uyu nguyu singo kuvuga muzina niyo mvu ntabavuga muzina ahubwo uyu nguyu we imana yambiye ngo umutima we nta gushaka iby'ubugingo ushaka iby'isi nzemera kubimuha ariko nta bugingo iki kintu nabuze uburyo mbimubwira ko nta bugingo naramwandika ndabwira ngo rero pastor imana ikunyereka izaguhereza abatera nkunga ubake irwariro ubake amashuri rusengero rwico yarafite rwibate sinzi mbiheruka 2019 ibinabihano 2019 bira covid hanyuma mbimubwira ariko akarafite andi makuru imana yarabimubwiye igiteye agahinda ndamubwira ngo rero pastor ndakwinginze wite ku iherezo ryawe burya ndamutse nka ukumva ndakwira ngo wite ku iherezo rya mba mbona kurimbuka kubera ko namwe ngo wite ku iherezo ryawe nabuze uburyo mubwira ngo uzarimbuka nabonye umutima udashaka iby'ubugingo kuko imana namwe ngo izabimuha ariko nta bugingo ibaze ku mwana w'umuntu imana isho kwa ngo kuko udashaka ubugingo sinzabugu icyo kuri byo ushaka iby'isi neme kubiguha nubu rero abantu benshi imana ibahereza cyari iby'isi ariko ugasanga ubugingo bwabo ntibwitayo aba bantu ujye ubitondera niba hari ubutunzi imana iguhaye uharane no gushaka ubugingo kuko ntacyo byamara gutunga ibyo mwisi niko Mariko 8:36 Yesu yavuze ngo mbese byamarira iki Mariko 8:36 ngo mbese byamarira iki umuntu gutunga ibyo mwisi yose akaka ubugingo bwe cyangwa niki kiwatanga kugira ngo ucungure ubugingo bwawe rero niba iby'isi yose bitagura ubugingo bw'umuntu amaraso ya Kristo ariyo yaguze ubugingo wakabaye witonda ugaharanira ubugingo bwawe kuburinda ko Kristo ngo ntacyo byamara umuntu gutunga ibyo mwisi yose kaka ubugingo abantu benshi rero nuko nkuko bari kubura ubugingo bazira gushaka cyari ubutunzi bw'iby'isi ndabasabira mbinginga ngo mube maso Abaheburayi 10 bivuga ko uyu muntu uracyari mwisi ashobora guhitamo agakunda iby'ubugingo agahabwa amahirwe ariko Imana yambwiye ngo izemera kumwereza kuko ubugingo bwe budashaka iherezo ryiza ahubwo umutima we uri mwisi kandi ushaka iby'isi kandi ari umupasiteri ari n'umuhanuzi byose rero reka dusome turangiza kuko ndarangije dusenge ikindi buri wese wihana Imana imumpera imbaraga zo kubivamo ikindi ubirimo akaba ari muri bake bavuzwe bari mu itoro ry'Isarudi nubwo mwiswe intumbi hari bazima bake nuko ibyi majorite ari abapfu niyo mpamvu Imana ishaka ko benshi bazuka mu izina rya Yesu Abaheburayi 10:6 haravuga ngo niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri ntihabagisigaye igitambo cy'ibyaha kuko Kristo ntiyakongera kugupfira ahubwo byari tukagikuzimu karimba kugira ngo Kristo umugarure ku isano gupfira wowe gusa ntibikunda niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri ntihabagisigaye igitambo cy'ibyaha igiba gisigaye ni iki keretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka nago ari iteka ryano ku isi ni iteka no gutegereza umuriro w'inkazi uzarya abanzi b'Imana urumva ko abamaze kumenya ukuri iyo bakoze ibyaha nkana ni nk'uko ngo abamaze kumenya Kristo ari we kuri bagakiza kwa mugisi ibyangiza ngo nta gitambo cy'amaraso kiba kigisigaye niyo mpamvu ni yamashami nyine akurwa ku muzabibu niba rero waranditse ku gitabo cy'ubugingo ukimara kwakira Kristo ucyandukurwamo ndagusabira kukigumamo niba wari umaze kwandukurwamo saba Imana igongere kwandikishayo mu izina rya Kristo didi nabakunda mbifurije kuzatahira ijuru nibyo nanjye nifuza kuzataha nayifuza kuzaba kankinyenyeri iteka ryose kuko nzaba narahindura benshi kugukiranuka so guhindura benshi kugukunda isi nta mpamvu yo kugukundisha isi kandi isi iduteranya n'Imana isi ibone nk'inyongezo uzayihabwa iby'isi nimbibona nk'inyongezo nzabihabwa ariko nimbishiraho umutima akaba ari byo maza gushaka nzabihomba icyo Yesu yasobanuye ngo ukunda ubugingo bwazabubura ariko ububura ku bwanjye azabubona azabucungura shalom shalom ya koze Imana Imana ikuba umugisha ku buhanuzuza n'itorero buhanuzi bukomeye cyane uretse umuntu wenyine waba ufite amatwi yabaye ibihuri ni ushobora kumva nta kintu yumvisemo kandi hari
iri jambo hari ahantu ririmo kumutunga cyangwa yari nyitoroshi riri kumutunga yareka tubwire abantu bose babarimo bumva ubuhanuzi abantu benshi bamenyere yuko ubuhanuzi ari kubanza kwititiza njya mbibona ku mashosho media ugasanga nibo bakurikiranye cyane ariko bibiliya tubwira mu byahishuwe rimwe 13 hagaragaza ngo hahidwa uwusoma ubuhanuzi mwandi magambo na bindi yashaka kuvuga ni iri jambo ry'Imana kandi wakoresheje ijambo ry'Imana riri rikatubwira mu byahishuwe n'ubundi 19 ngo umuntu wese ufite guhamya kwa Yesu Kristo aba ari mu mwuka w'ubuhanuzi kandi kindi wagaragazaga yuko uri guhamya ibya Kristo reka tubwire abantu bose rero baduteze amatwi babatezeze zaburi nshya reka tubabwire yuko Imana ikibakunda cyane kuko ibita kibakunda ibaboherereje ubuhanuzi gushobora gutuma barimba kuko hari ijambo rimwe rikomeye cyane mu Batesalonike mu bice bibinundi murongo w'icumi hagaragaza ngo kuko abantu banze kumva ukuri ngo bakizwe banze gukunda ukuri kumva ukuri banze kugukunda wowe ko rero bahisemo ngo bo bahisemo baba ngo twe turabyanze mana ngo izana bafasha kuboherereza umwuka w'ubushukanyi kugira ngo bizere ibinyoma ngo bazakizwe hiteka mana magambo imana izabafasha kurimbuka kuko babihisemo rero niba uhisemo kukurwa mu tabo cy'ubugingo yesa azagufasha kukwandukurayo kuko ni wahita wiyandukurayo azagufasha kukwandukura kuko wahisemo kuyandukuza mana magambo Kristo yo wemeye kugira ngo wandikwe mu gitabo agufasha kukwandikira arakwandika ngo ndakwandika ubwo zagufasha mani magambo reka tubwiye ngo abantu bemere kumva ubu buhanuzi kuko ubuhanuzi ni ubwito kandi ngiye mba mbona itorero kuzamuka iki gihe itorero idafite ikizenga cyangwa umuntu anyara ya kuko amagambo ndi kumva mu iminsi abakozi b'Imana bataravangirwa beshi baba bagaragaze yuko igihe kirangiye ubundi nigeze ngiriyerekwa ndabyibutse nagize yerekwa na 21 hari mu gitondo cya kare iryo ryaje mu nzozi ibyo nababwiraga byo ntibyari mu nzozi byari live noneho byo iryo ryaje mu nzozi mbona hari abantu bazamuwe n'imyambaro yabo ariko sa nkaho hariho groupe y'abantu ngewe hariho ka distance ndavuga se niba Kristo atwaye itoro ngewe kubera iki nsigaye kumva mutima wanjye nta rubanza umutima ucira hanyuma ijwi ry'Imana rirambwira ngo wehita ngo usigarije nakabaye intwara bariye hari bamwe nsize kuko batari tayari wehita ngo usigarije rero Didiye ndagusize kugira ngo ubanze untegurire abatari tayari babe tayari rero nasigaye nakwe nanjye narazamuwe ariko yarambiye ngo insigarije gutegura umugeni wa Kristo nasigaye numbo na ku isi hano ndacyategura umukumbi ndacyategura umugeni nasigaye nk'intumwa itegura bagenzi banjye abo tuzazamukana hano Kristo yanagwa aravuze ko nyatazanzamura yarambiye ngo ahubwo icyo ngusigarije ni ukuntegurira abandi kuko ntibari tayari bantegurire zabatware bari tayari biri mu bintu byasigaje muri Afrika byasigaje ku isi ntago nshobora gupfa ntararangiza uyu mission rero navukiye mission mvuka narahawe Imana ni mission navukiye ibyo ndi gukora ni umuhamagaro rero ndabasabira abo twafatanya duhuze imihamagaro burya yose uko ari 5 Kristo yatanze ministeri uko ari 5 Abefeso kare 11 bigaragaza yuko mission ikwiye kuba ari imwe niba uri intumwa uri apostle niba uri umuhanuzi niba uri umubwiriza niba uri umushumba niba uri umwigisha ngo izi ministere zose uko ari 5 zikwiye guhuza mission yo gusoza ibyo Kristo ashaka mu itorero ngo ni ukugira ngo itorero ryubakwe kandi rikure ku kigero cya Kristo rero niba mission y'umuhanuzi itari yo gukuza ubukumbi wa Kristo itari yo gutuma umubano we na Kristo ari kumera neza niba ndi umuhanuzi nkaba ndumbwiriza nkaba ndumwigisha nkaba ndumapote ariko umuhamagaro ufite utari kubakira Kristo uri kubaka ibyanjye ukubaka inyungu zanjye ukubaka ubwami bwanjye ahangaha rero namaze kuva ku murongo mu gihe umuhamagaro wanjye uri gushaka kubaka ibyanjye udashaka kubaka umukumbi ushaka kubaka itorero rya Kristo niyo mpamvu rero mugenzura bahamagawe ni imihamagaro ukagira muyihabwa izi ministere Kristo azazibabaza abashumba babwiriza buto babahanuza abapotre abaki ubu butumwa mubwiriza bushaki bukundisha abantu isi mukabangisha Imana ubu butumwa muzabubazwa kuko Kristo cyatumye amena amaraso ni ukugira ngo ubutumwa bw'ubwami bw'Imana bwamamazwe ntabwo ari ubwami bw'isi nonge kubibutsa ko ubwami bw'isi ni inyongezo ntabwo ari ngombwa tube Kristo apfa ahubwo ni ubwami bw'Imana
Kristo yemeye gupfa kugira ngo abutwinjizemo ubw'isi tubusanye n'abazarimbuka ariko ubw'ubugingo nubwo abakijijwe kandi bazagwa muri ibintu utange nomero ngira ngo abantu barumvise reka tureke gukora ikigano kiremereye kinini kuko nundi ubuhanuzi umamaze kubutambutsa aka kayo kari kameze nkaho ari nko guhugura twatumeze nkaho tukacisha ariko byose ni byiza bituzanira ibyiza kuri Kristo reka tugusabe utange nime kugira ngo umuntu wese uzagukenera guko nizeye ko witeguye ibintu wavuze kugira ngo ubisobanure gukara abantu basaba bashaka kugira ngo bavugishe kuri inbox cyangwa hanze wabaha nimero yawe Didier kugira ngo dusoze kandi ngira ngo ibintu birumvikanye ya murakoze cyane nomero yanjye ni uguteranyaho 256 7 18 11 reka subiremo guteranyaho 256 7 18 11 nkabibutsa ko uretse Zaburi nshya Be Careful TV hari ubutumwa nagiye ntambutso butandukanye hari n'ubwicyongereza muzasangayo YouTube channel Be Careful bizanyorera kuba nshobora gutambutsa ubutumwa butandukanye kandi ni yamwe ne data w'inshuti yanjye uwo twari kumwe hano ndabasanga muyisubscribe mukoresheya kuko ubutumwa byinshi cyangwa ubutumwa bwinshi butandukanye ari ubutumwa butandukanye niba ushaka kwimenya uzandikeho itandukanye hagati yo gukiranuka kw'Imana no gukiranuka kw'abantu iyi titre n'uyishiro za tubona iyi Be Careful TV uzakore subscribe manisha ubwo butumwa nabwo nasoye gukiranuka kw'Imana no gutanuka nuko abana b'abantu ahangaha buzakwa kubwo butumwa nusho itandukaniro riri hagati yo gukiranuka kw'Imana n'abantu ubutumwa numara kubwanuka kuri YouTube channel Be Careful TV uzahita uyibonaho yes rero muzakore subscribe and share hakaba iyindi YouTube channel ya mwene data w'inshuti yanjye namuhaye uburenganzira bwo ibyigisho byo ma audio nta gukora najya hano mu byo by'amasengesho atandukanye ndi codinga namwemere kuzajya bica kuri YouTube channel bya ma audio bamwita Emmanuel Mudakiko ariko YouTube channel yiwe iriho ibyigisho byanjye iby'icyongereza byo nabwije mu cyongereza ndi mwitorero byo nabwije mu Ruganda ibyo nabwije mu Kinyarwanda ama audio yose namwe aburengaye bwo kuzajya yashira kuri YouTube channel yiwe bayita nkunda kwiga Emmanuel Chano nkunda kwiga Emmanuel Chano muzakore subscribe nsha abashaka audio y'ibyigisho byanjye bitandukanye by'ama audio muzabisanga kuri nkunda kwiga Emmanuel YouTube Chano cyangwa Chano ye Imana ibampire umugisha Be Careful TV hariho byinshi bya video cyane cyane muri iminsi ndi kugenda mbitambutsa Imana ibampire umugisha ndabakunda kandi bigana agaruka ya reka tugushimire Didier kwemera kuba itiyo Imana inyuzamo ibyayo cyangwa kuba mikoro Imana ikazi kavuga ikakunyuzamo ibyayo kugira ngo yivugire Imana iguhe umugisha cyane kandi kindi reka dushimire nyiri Zaburishya plaisir nawe watwemeye kugira ngo duhagarare kuri Zaburi ye cyangwa kuri icano ye kugira ngo ducisheho ubutumwa Imana undi yari haye umukozi w'Imana Imana naye nawe imuhumugisha kandi umuhate wese w'ubusa kuko aba bantu bazumva ubutumwa bagahemboka ibi ni ibintu byose ni imirimo izamu izajyanana nawe kandi mbese azabihemberwa ntagaruka guhemberwa mwisi mwisi ashobora kubona dukeya ariko mwijuru azabona byinshi kurenza iby'isi ya reka bose turabashima bari badukurikiranye bari hirya no hino abari hanze bari muri Amerika Burayi Afrika ahantu hose turabashimiye Imana ibamera umugisha turabakunda nundi nundi nidufatanye like kuri Be Careful reka dusaba umukozi w'Imana adusengere asengera na buri wese uzumva iki kiganiro kugira ngo niba koko hari itoroshi rimukubisemo akumva hari ibyo atsinzwe yemeye ace bugufi kugira ngo Imana nayo imuzamure imukure mu bantu binumbi imukire mu bantu bazima mu izina rya Yesu amen nabayimo kandi nababa bahagazemo neza kugira ngo ibahe imbaraga kugira ngo Yesu gazaza gutwara itorero twese tuzisangane mu bwami bw'Imana amen akarimo Imana urakoze kuko abanye nanjye haleluya haleluya
ndasengeye buri wese abagaragaranye intumbi mbasabiye kuzuka mbasabiye imbaraga zo kwihana bongere bakira ubundi buzima biyuzuze nabo bagira amahoro byiza bibazeho ikindi abakiri bazima batiyanduje Kristo mbasabiye mwami wanjye inkomezi ngo barusheho kwakira imbaraga gukomera muri wowe Kristo ndetse no mu mbaraga z'ubushobozi bwa bwinshi barusheho gukomera kugira ngo babashe guhagarara bagatsinda ubumenyi bwa Satani kuko yavuze ngo igituma tubwirwa guca ni uko kuba maso tukibisabwa kandi uko ibyadukura ku murongo ni byinshi satara zira nk'intara ashaka kuba nshaho nkamera twemere Kristo twebwe tubere maso ubugingo bwacu kuko uzadutwara twejejwe ntabwo uzatungura abari tayari uzatungura abatiteguye duhereze Kristo kuba maso uzasange turi tayari mu izina rya Kristo kandi mwari buri wese wumva buno butumwa abusangize abashe kuri yawo za WhatsApp status abashe mu magroupe abantu bakira ubutumwa icya mbere si uko twe twamamara ahubwo ni uko ari wowe Kristo wamamara muri twe kuko niweho nyiri itorero ni ibyawe niweho mwami wanjye twebwe twabagaragu b'imbura mu maro niweho Kristo ukora byose kandi ugakorera muri twe reka icyo cyawe kigaragare kandi wigarurize uwiteka umukumbi wawe ni mu izina rya Kristo amen kandi amen amen.